Ariba nkuko mba nambaye nk'umusitari ubwo ugiye kufata unshyire ku mbuga nkoranyambaga ibintu nka Filimagisi TV mwihaye koko ni ibi mureke rwose nje guhindura imyenda nyikuremo nicare tuganire hari abantu abagira ngo wenda nzi kuririmba gusa ariko no muri danse ndi umuhanga bya hatari niwe numva kumanywa na ninjolo uwo birijin ndamukunda. Hanyuma nari nifuje kubayoboza kwa dusaba Imana Emmanuel nahagara wabuhaze muri kano gace bandangiye ko ari muri kano gace ariko ndashaka ko wanyobora neza kwa dusaba Imana Emmanuel ndatambika hano n'imbere gato yego salana n'umwe w'umupfumu wa wundi numvise bavuga ngo ni n'umupfumu umupfumu yego uratambika hano gatoya umanuke kuri mikoro kane hari imbere gato yego nko kwa dusaba Imana Emmanuel. Okay, urakoze cyane. Sawa, murakoze. Kwa dusaba Imana Emmanuel ndifuza kunyura mu gikari abanza nkamenya n'iki kiriyo batubwiye ko ari n'umupfumu dushobora gusanga ari naho yindi bikorwa by'umupfumu byinshi abikorera ariko ahangaha nkurikije ibyo masanze ndahabona idomoro irimo amazi ndahabona ibase biranyereka ko mu gikari ari iyi nzira aha uyu muryango wo ndabona ufunze reka nkomeze ngere mu gikari birasaba kugenda gahoro kugira ngo tumutungure nimba hari nimba adahari ntabwo tubizi gusa aha amaso uko nimba ari mu gikari. Urinde unyinjirira muri mu gikari urinde unyitwara mu gikari twari tugusuye twari warunsuye se utabimbiye nibite kuki muza mwinjira mu gikari mutanateguje n'umuntu ni afite iki ni igikari ntabwo mwakagombye kuza mwinjira mu gikari mugasanga umuntu arimo kubakorwa ataniteguye yambaye ubusa mukinjira umuntu mu gikari affirmative si ibintu mwihaye ni ibiki byo kuza mwinjira mu ngo z'abantu kamera sorry twari tuguse kwa ngo tuganire ibikorwa by'ubuhanzi bwawe n'ibindi bikorwa bitandukanye ukora tugeze hano iwawe. Okay, nta kibazo reka. Atwemereye ko twagirana ikiganiro ku birebana na gahunda ze z'ubuzima bwa buri munsi zirimo ibikorwa by'ubuhanzi ndetse n'ubuvuzi twumvise abaturage banatubwira hano reka tumuhe mikoro ya Afrimaze TV online hanyuma atuganirize. Nguyu rero umustari wacu turi kumwe uyu munsi bamwita dusaba Imana Emmanuel twifuje kumutungura ngo tugere niwe neza mu rugo kugira ngo tumenye neza ubuzima abayemo. Muramumenyereye mu ndirimbo zitandukanye kenshi ziba zirimo urwenya no gusetsa ariko twifuje no guca inyuma y'ibyo ngo tunamenye ese ubundi asanzwe abayeho ati reka tuguhe mikoro rero utwereke hano iwawe muri rusange unagenda utwereke ibice bitandukanye n'ibikorwa bihakorerwa ariko rwose nka Afrimagisi rwose kubona ariko si nka Afrimagisi TV na nimero zanjye mugira ngo mujye mumamagara kuntungura mugasanga nambaye gutya ariko ntaribi ubwo mwambonaga rero urabona hari urugo rwa rwarasenyutse narindi mo kubaka urugo uretse no muri ibi byo kubaka urugo mwasanze nkora nagira nibindi by'inzuki iyo ntarimo no guhanga urabona hano hari imiti ya kizungu urabona inzuki zirimo ziratembera hirya no hino buriya nzi no guhakura nkaba nahakura nkagira ubuki kuko nubwo ubwo buki mubona tugira haba ubwo buki tubu haba harimo imiti ya ubuki guhakura iyo nahakuye nk'ubwo buki nabwo buri mu bintu bivura indwara za Kinyarwanda yaba indwara z'abana zo mu kanwa cyangwa se n'izindi ndwara zigiye zitandukanye kuko ubuki nabwo mu buganga bwacu bwa Kinyarwanda twifashisha ubuki bwa Kinyarwanda ni nayo mpamvu mubona nagiye nshyiraho imitiba myinshi ubu hirya no hino no muri ariya amavoka muraza kugenda musangamo ibintu by'imitiba no kuvuga ngo ubuki bwa Kinyarwanda nabwo buri mu bintu bivura indwara nyinshi za Kinyarwanda. Icyo ngicyo turakigarukaho nyuma nagira ngo utubwire ko wahisemo kororera inzuki hejuru y'inzu utuyemo cyangwa inzu abaturage batuyemo. Iki cyo cyaje gitubundi tuzi ko ubworozi bw'inzuki bukorerwa nko mu mashyamba n'ahandi hantu hatandukanye. None dore wowe ubworozi bw'inzuki wabukore hejuru y'inzu zituwemo. No kuvuga ngo inzuki zacu ntago ziryana abavumvu. No kuvuga ngo twebwe inzuki zacu
ntago ziryana keretse ahubwo umuntu aziyenderejeho nkaburi ugiye ugafata nk'iki gitibuka gikubita hasi nibwo izo nzu kizayiga abantu ariko nka kuri azibo ziturije kuriya nta muntu zishobora kwanduranya nta n'uwo zishobora kuyi ibangamo mwarakoresheje si hari kintu mukoresha kugira ngo zibe nta muntu zarya cyangwa burarega n'inzuki nazo kuvuga ngo inzuki nazo zibaho nk'uko abantu babaho buri umuntu utamusagariye ngo umwenderanyeho nta kintu yagutwara n'inzuki nazo utazisagariye ngo uzenderanye nazo nta kintu zagutwara Semane Emmanuel tugera mbere ko tugera hano mu bamwe baturage batuyoboye batubwiye ko uri umuganga kandi nawe wari mutubwira ko ubuki buva muri izi nzuki mu bwifashisha no mu bikorwa by'ubuvuzi watwemerera kumenya hano kuri ibyo bikorwa by'ubuvuzi no kuvuga ngo ubundi ibikorwa by'ubuvuzi akenshi na kenshi ngiye nubwo nkunze no kubikorera no hanze kuko ntago ari ibintu by'igitangaza urabona nk'uyu aba ari umuti urumva uyu aba ari nk'umukundi wenda ushobora kuba wavunitse nkaza nkahita nkusoromaho gutya gukandisha nk'imvune nk'imvune yawe igakira ntago wenda ushobora kuba ufite nka cheville hano nkaza nkagira gutya ukabura kize ntago ari ibintu wenda byo by'igitangaza hagahitakira ubundi twebwe no kuvuga ngo biba ntago twebwe ubundi kinyarwanda ubundi iyo uvuye umuntu ntago ari ibintu bikomeye no kugenda gusa ugafata nko kucyatsi ukamuvura biba byoroshye numvise uvuze ngo iki giti cyitwa iki cyitwa umukunde umukunde numvise mbi ibintu bijyanye no gukunda niko bakita ariko ubundi nk'ibiti bikunze kunga igiti cyunga ni umutagara niwe bundi nkunze kungisha ariko nubundi igiti cyunganirwa n'ikindi bitewe n'uburyo usanzwe ugikoresha ibikorwa by'ubuvuzi wabitangiye ryari wabyigiye he ni impano wakuye mu muryango wabirazwe n'ababyeyi byaje bite urumva kenshi ngiye ibintu by'ubuvuzi ntago nkunze kubyinjiramo urumva nyine mwa mwana ntunguye ubundi nuko mubona nambuye gushya ubundi abandi banzi nk'umwami wa pop Lucky Fire Dusabimana Emmanuel Michael Jackson mu Rwanda umwami wa pop ku isi hose nk'abandi n'umwami wa dance ubundi ibintu by'ubuganga ngiyewe nabihariye famiye tugira famiye nini no kuvuga ngo hangaha niho mvuka ahangaha akaba ari mu rugo akaba ari inzu bonani akaba ari inzu yanjye ahangaha akaba ari famiye nyine tugiye duturanye gutya na gutya no kuvuga ngo rero ibintu by'ubuhanzi ibintu by'ubuganga bwa gakondo akenshi ngiye nabivuyemo kubera ko ntago akenshi na kenshi nubwo umuntu nguye mukansanga mu rugo nambaye gutya ubundi ngiye mba nibereye mu bitaramo mba nibereye mu ndirimbo cyangwa se ndi kumwe n'ikipe ya AS Kabuye ni ikipe iri muri championnat y'u Rwanda ariko akenshi na kenshi ngiyewe ntago nkunze kuba ndi mu rugo nubwo umuntu nguye iyo kipe ikinamo se iyo kipe nyibereye perezida ni ikipe ya AS Kabuye ni ikipe abakobwa ni nkaba ndi umuyobozi wayo ngira ngo Semane Emmanuel turaza kugira umwanya wo kuganira kuri ibyo bikorwa cyane cyane watwemera kumenya ahantu wakoreraga ubwo buvuzi no kuvuga ngo akenshi ngiyewe naraha mbere narabinabivuyemo nabikoragamo mbirekera abo muri famiye akenshi abaturage bavuga ko bakuzi nk'umupfumu oya bibiliya nyene urumva uramutse uvunitse akaguru nkaza nkakunga nimara kukunga ko kanyu gahita ukira ubibonye aravuga ati aturiya muntu atimenya ari umupfumu tuziko yanyunza ko kanya nkahita nkira no kuvuga ngo umuntu wese ukoresha ibyatsi bamwita iryo zina ariko kuba bamwita iryo zina nago bari igitangaza ni nayo mpamvu rero iby'ubuganga ngiyewe nabaye mbivuyemo nikurikirana umuziki n'indirimbo n'ikipe y'umupira w'amaguru ariko bitavuze ngo famiye nyine kuvura bwo turacyavura dukoresheje ibimera tungurusumu tangawize igikakarubamba wenda n'igisura n'ibindi bimera byo barabikora ariko nge kubera ku mwanya wanjye bari mutoya ntago nge nabibonera umwanya nge mba nibereye mu bitaramo nibereye hirya no hino babantumiye mu biterane ntago njya mbona umwanya kuvura kinyarwanda nabo mu rugo babikora gusa nge ntago njya mbikora ndashaka ko tugaruka inyuma gatoya kuri icyo kintu cy'ubupfumu ubupfumu koko warabukoze uratubwira nyine kuvura kinyarwanda ariko tubwire unama urugero rw'ikijya ko dushaka kumenya ubupfumu koko wari umupfumu oya no kuvuga ngo ubundi nakubwiye ni wowe iyo wabonye ukoresha ibimera niko bakubwira ariko ngiyewe ntago ibyo ngibyo by'umupfumu ntago ndi umupfumu ngende umuvuzi wa kinyarwanda bitewe n'akazi kenshi k'ikipe ya AS Kabuye naje kubivamo
ibyo kuvura kinyarwanda mbivamo nikomerereza ibyo kugira gukino ibyo kuyobora ikipe mupira w'amaguru ni indirimbo uretse gusa nubwo wenda ibyo by'ubuganga akenshi wenda nakunze kuba mbirimo ariko ntago nabona umuntu yavunitse ngo ne kumwunga ntago nabona umuntu yariwe n'inzoka ngo ne kumugombora urumva iyo uje wariwe n'inzoka mba mfite ubugomboro nyine urahagira nkarebaho inzoka yakuriye nka kugombora ugakira akenshi mba mbirimo niyo mpamvu mubona tworo y'inzuki nyine yikandi izinzuki havamo ubuki ubwo buki tukabukoresha mu kuvura indwara z'abana n'izindi ndwara zigiye zitandukanye wakomeza ukatuzenguruka watukomeza ukatuzengurutsa utwerekana n'ibindi bikorwa bitandukanye biri hano mu rugo nta kibazo ubwo mushaka gukomeza tukagenda wakomeza ukadutembereza nkagenda mbatembereza tukagenda turere muri rusange mu gikari kubera ko tuba dufite igikari kinini kandi nyine bari ahantu hagiye hatandukanye aba hari no kuvuga ngo no kuvuga ngo nge ubundi mu rugo ni hariya aha ngaha akaba ari aho mvuka ubundi aha hose akaba ari mu rugo nyine bisanzwe none se Emmanuel ndagira ngo utubwire umuntu aramutse arwaye ariwe n'inzoka aravunitse umwungira hehe umwungira turashaka kumenya watubwiye kwenda ibikorwa by'ubupfumu ushobora kuba utakibikora nubwo abaturage n'uyu munsi baravuga ngo uri mupfumu oya ntabwo ibyo bakibivuga kubera ko ni ukuvuga ngo akenshi umuntu yavura kinyarwanda bavuga gutyo kandi ntabwo wabuza umuntu kuvuga ibyo ashaka buri muntu wese se ashobora kuvuga ati ngewe runaka gutya na gutya ntabwo wabuze umuntu kuvuga ibyo ashaka ndagira ngo twerekere umuntu ushobora kumwitaho ahagana he nihe ubikorera no kuvuga ngo inzoka ni urugero cyangwa se umuntu yenda umuntu yariwe n'inzoka cyangwa se yavunitse biba byoroshye no kuvuga ngo umuntu yariwe n'inzoka wenda afasha nka mikoro nkwerekaho gatoya wariwe n'inzoka ndaza urumva bafata icyatsi gutya icyo ufashe cyitwa ngo iki iki ngiki cyitwa iki cyitwa inkuruba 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 ikora iki urumva ni ukuvuga ngo iyo nyifashe gutya wenda nkafata n'umugombe urumva nkafata na gangabukari nkafata n'ibindi byatsi nkaza wenda dufate nimba inzoka yakurumiye hano ndaza ngire gutya urabona ko umuti usigaye ho nyine noneho nindangiza ndagukorera ndagukorera n'undi uhitunga ako kanya biba birangiye urumva ni ibintu umuntu akorera hanze bikaba birarangiye kugombora ntabwo ari ibintu ntuvuga ngo ahangaha ugiye ufitemo hano muri ibi byatsi hagiye harimo imiti itandukanye harimo ibiti bigiye bitandukanye by'amoko agiye atandukanye ibi byatsi byose nyine wabiteye kugira ngo bijye bigufasha muri gahunda zawe z'ubuvuzi akenshi biba bifata uru ni uruteja narwo turukoresha mu ndwara nyinshi zitandukanye ariko se nka firimagisi koko afirimagisi muwamuza mumutungura abantu nge ndibaza reba nk'uko mba nambaye nk'umusitari ubwo ugiye kumfata unshyire ku mbuga nkoranyambaga usanga abantu bose igihugu cyose kiramenye nambaye gutya unyinjije mu gikari ibintu nka firimagisi tv mwihaye koko ni twifuza kugira ngo tumenye ubuzima bw'abasitari na nyuma y'ibikorwa by'ubuhanzi izindi gahunda zanyu umva mureke rwose njye guhindura iyi myenda nyikuremo nicare tuganire rwose ibi ngibi gutungura umuntu mukamuzengurukana mu gikari byaba byiza rwose mpinduye imyenda tukaganira nk'umusitari yigita umwami wa pop atwemereye ko noneho twafata umwanya urambuye wo kuganira ku bikorwa bitandukanye bireba n'ubuzima bwe bwa buri munsi burimo ubuhanzi burimo ikipe yatubwiye n'ibindi bitandukanye nibyo agiye gukomeza atubwira iyi ni Afrimax ikomeje gukurikira turacyari kumwe na Dusabimana Emmanuel ngira ngo murabona ko yatuje noneho yatwemereye kuba twaganira kuri byinshi bitandukanye bireba na muzika ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye abasha gukora muri rusange twicaye rero mu busitani buriwe n'ubundi
ubundi murabona ko hakiye hameze neza. Dusaba Imana Emmanuel rero turacyaganira nawe turagira ngo twinjire neza neza mu ubuzima bwawe n'umuziki. Umuziki wo waje ryari muri wowe? No kuvuga ngo umuziki nawiyumvagamo kera kubera ko nakundaga Michael Jackson wo muri Amerika, nkakunda uburyo yabyinaga. Uretse ko nanjye naje kumenya kubyina ndabyina ndanamurenza, ubu nabaye umustari ku isi hose, yaba muri Amerika mfite indirimbo zikunzwe mu Rwanda hirya no hino, bitewe n'ibikorwa bureye ibikorwa birivugira. Abafana benshi banyita Michael Jackson wo mu Rwanda, nkaba ndi umwami wa pop n'umwami wa dance. Dusemane Emmanuel Lucky Fire Michael Jackson wo mu Rwanda, wenda abafana naririmbaho gato yabakabanza wenda bakumva zimwe mu ndirimbo zanjye. Mfite indirimbo ikunzwe cyane kuri YouTube bayita Pop One. Iyo ndirimbo yitwa Pop One, natangira indirimbaho gatoya. Irekure ngwino byine, just try it today, my name is right on table, fata feri nibuba utagira intego, byaba byiza ubayusha kurukundo, sigihano mu gihe uri wenyine, nitubyina nk'ibisambo turi mu gikorwa bintu by'amagambo. Yeah, Rocky Fire, Dusimane Emmanuel, Michael Jackson wo mu Rwanda. Wow, ngira ngo mwamwumvise ati Michael Jackson wo mu Rwanda. Ni impamvu yatumye wumva wakwiyita iryo zina? Akenshi na kenshi iyo mubona abami ba pop, ubona nk'aka kantu ka gapiteni, bora n'uzajya ubona umuntu ufite aka kantu ujya umenya ko ari umwami wa pop. Niyo bavuga ngo njyewe ninjye uhagarariye pop ku isi hose. Akaba ari nanjye wasimbuye Michael Jackson. Michael Jackson akimara gupfa niyo nanjye nakomereje ndamusimbura, yaba ari ukubyina, yaba ari ukuririmba, yaba ari ibintu byose. Nyine ubona ko nujuje ibintu bisa aba umwami wa pop. Umwami wa pop bisaba kuba azi kubyina, azi kuririmba kabisa. Abantu benshi cyane mu ntara njya ngira ubu ndimo kuzenguruka n'igihugu cyose. Nahereye hariya Igicumbi, hariya Ibyumba, ndimo kugenda ndonshinga indirimbo 700 zigeze muri 700. Mvuye yo njya ku Gisenyi ejo bundi, nari ndi ku Gisenyi ndimo kurunshinga indirimbo 700. No mu Gakenya ejo bundi naho navuye yo ndoshinga indirimbo 700. Ubu ndimo kuzenguruka igihugu cy'u Rwanda, mba ndi kumwe n'uwo bita Queen Nelly, nanjye Michael Jackson wo mu Rwanda. Ubu turakomeje, ejo bundi tuzaba turi mu Majyepfo Huye, ahantu kuri stade ya Mutunda naho turunshinga. Indirimbo 700 zigabanije muri album zingahe? Album ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi album ntago nkunze gukora, ubundi miruka ngira album 600 na 6 ariko nyuma y'iyo na yinda album nigeze nkora. Ariko indirimbo zanjye ngenda nzirocinga hirya no hino, butirimo kuzenguruka igihugu cyose cy'u Rwanda. Hari ikibazo nshobora kukubaza? Abantu benshi bitegereza ziriya ndirimbo zawe, utubwiye ko ari indirimbo 700 ndasenda indirimbo 700, video zazo ububona zikiriritse ku buryo nk'imwe itarenza nk'ibihumbi 10 by'amafaranga? Ngo indirimbo zanjye video zisigaye zihenze, zirahenze cyane. Urumva ko hari izo wenda nahereyeho, ariko nazurumva zifite agaciro kabisa. Urabona nk'izi video nshyashya, izi ndirimo ukora 2017, 2018, 2019, ni indirimbo ziremereye kandi zimeze neza. Nibone najyaga nzikora nzibika mu rugo, ariko inyinshi ziri kuri YouTube. Mfiteho amacana abiri, hari chano mfite yitwa Michael Jackson is Alive, n'indi chano mfite yitwa Dusabimana Emmanuel. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 30. Mu myaka 30 niyo yose, muri iyo myaka 30 watangiye gukora izi ndirimbo, ufite imyaka ingahe? No kuvuga ngo ubundi ntago nibuka igihe natangiriye iyi myaka, ariko nibuka ko intambara irangiye aribwo nari ntangiye gushyira ibihangano byanjye hanze. Nibwo natangiye kuririmba. Hanyuma turifuza rero no kumenya mu bisanzwe kubirebana na ekipe yawe. Ni ikipe ya JT, ni ikipe ikora ite kugeza uyu munsi? Ni ikipe y'abakobwa ya Ice Kabuye mbere perezida. Twahereye mu cyiciro cya kabiri, dutwara igikombe. Ubu turi mu cyiciro cya ryari? Ni ukuvuga ngo ni igikombe twatwaye 2018. Nibwo twatwaye cyo ku ruhe rwego. Ni shampiyona y'abadamu nyine, shampiyona y'u Rwanda nyine. Twari twatwaye igikombe cya shampiyona
mu kiciro cya kabiri. Lakfa rero ngira ngo turifuza noneho ko utwereka ese koko uri umwami wa dancehall. Ndi umwami wa danse, ubundi ndi umwami wa pop na danse. Nabere ku buryo ndi n'umwami wa danse, hari abantu abagira ngo wenda nzi kuririmba gusa, ariko no muri danse ndi umuhanga bya hatari. Nabereka utwereke nta kibazo. Okay. Uwo Billie Jean ndamukunda cyane, niwe numva kumanywa na ninjoro. Uwo Billie Jean ndamukunda cyane, niwe numva kumanywa na ninjoro. Irekure ngwino byine, just trying to them. My name is right on table. Fata feri ni buba hutajirinego. Byababye zuba yushakurukundo. Sigihan o mugihe uri wenyine. Au! Bamwita Rockfire. Urakoze cyane, ngira ngo abantu babashije kubona neza neza uburyo koko ibintu bigendamo neza uzino kubyina. Ndo kwigishije kubyina, ndo kwigishije kuri galafi kuri uru rwego. Bimbamo ni ibintu biba bindi mu maraso. Nawe wabyiba, nta muntu wabinyigishije, ni ibintu biba bindimo. Arakoze cyane rero Rockfire, bamwita Dusabimana Emmanuel aka Rockfire. Yatweretse byinshi bitandukanye, mwabonye uburyo twageze iwe. Ni urugendo rwari rutoroshye muri make, ariko nka Afrimax TV Online murabizi neza ko uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora neza n'abandi bahanzi benshi batandukanye muzi mujya mubona mu buzima busanzwe. Tugiye kujya tumenya iwabo babaho bate iyo bari mu ngo zabo, akenshi bakunze kwakora ibihe bikorwa bitandukanye. Kora subscribe kuri YouTube channel yacu Afrimax TV Online, ukomeze kugenda ubona aya makuru menshi agiye atandukanye. Jina langu Jean Ponce Abiyumva, Afrimax TV Online. Ciao.